gikundiro gikundiro ubwo mba mvuga Rayo Sports isaro ry'Inyanza kabisa. Iyi Rayo Sports ikaba yakoze inama ku kibazo cy'umwataka, gusa imwe mu myanzuro yavuye muri iyo nama nyine tugiye kuyibwirwa n'umunyamakuru wacu uba n'ubundi waduhaye update, agiye kuduha inkuru irambuye. Katumuhamagare kuri telefone atubwire bimeze bite. Ninja, urimo uratwumva? Yes, ndabumva neza cyane, ndabumva gatanu ku kandi kabisa. Reka nizere ko abakunzi ba Rwanda TV mukomeje kugubwa neza, ndababona muba munyandikira amakomenti, muba mutwandikira amakomenti kabisa, turabakunda cyane. So guys, bayita Rayon Sports Murera, isaro ry'Inyanza nk'uko wari ubivuze, cyangwa se gikundiro kabisa, gikundiro, ikipe y'abafana benshi muri iki gihugu, ikipe ikunzwe kabisa, gusa ifite ikibazo gikomeye cy'umwataka. Rayon Sports yazanye abataka, harimo Nathan Iga, harimo Faringanye, abo barananirana pe. Umutoza na n'ubu ntabwo ari abashima, gusa ku mpande hoho rwose ubona ko baherenga kanga bameze neza. So rero bakora inama nyine kuri iki kibazo, baganira ku mwataka. Ubwo iyo nama yari igizwe nyine na board ya Rayon Sports ndetse n'umutoza n'umwungirije we, nyine n'abayobozi bo muri Rayon Sports bavuga ku kibazo cy'umwataka, ari nabyo tugiye kurebera hamwe tukamenya imyanzuro yavuye muri iki kibazo bari bari kuganiraho muri Rayon Sports meeting, mu nama nyine ya Rayon Sports nyuma y'imyitozo kamemu, nyuma y'imyitozo. Ikintu cya mbere cyo wamenya, umusore bita Nathan Iga ameze nka Musayisena, ariko urebye anarutwa na Musayisena pe. Twagiye tureba imyitozo myinshi mu nzove, twagiye tumureba tubikurikirana, ariko ni umusore uzi gutsindisha umutwe byonyine, nibyo nakubwira. Buriya Musayisena nubwo yari azi gutsindisha umutwe, ariko hari ukuntu yajyaga akinisha n'amaguru, wenda natsinda ibitego by'amaguru, ukaba utamuha baro ngo atsinde igitego cy'amaguru, ariko nyine akamenya kuba yakinisha nimero icumi agashota, akaba byibuze yaba hari Musayisenu aba bana babagayogo bajya batsinda, kubera yuko yajya ba nyine ari wa muntu uragira tushe kuri baro, yamara kugira tushe kuri baro nyine Rayon Sports. Ubwo nyine abano basore ba Rayon Sports, yaba Adama Bagayogo, yaba Muhire Kevu buraha inyuma, yamutushirizaho akaba yashota ibitego bikaboneka. Ariko ibyo ngibyo Nathan Iga ntabyo ashoboye, birimo biranavugwa rwose ko ashobora kwisubirira muri Gabo. Rero umutoza yasabye abataka barimo Karebu, ibyo birananirana, asaba umwataka nka Mohamed Shaban yasinye muri Libya, amafaranga Rayon Sports yari gutanga ikipe yo muri Libya yakubye gatatu, kugira ngo ubyumve neza gatatu. So asaba Chabarara biranga, asaba Milton Caris nawe arabahenda uno mugande kabisa wo muri Vipers, asaba ndakeka ari nabo ngabo. Undi wari uri kuvugwa mbere yataraza ni Onana, nawe yagiye gusinya muri hehe, muri Mubarabu, uko bisa kose niba ari muri Qatar ndakeka, ariko ni Mubarabu, ni ubanza ari muri Saudi Arabia ngira ngo. Ubwo rero ikibazo cy'ubukene cyo muri Rayon Sports cyo kirahari, ari nacyo ngira ngo tuganireho, noneho turebe imyanzuro yafashwe, mbabwire imyanzuro yafashwe tugendeye kuri iki kintu cy'amafaranga make, kuko abo bataka bose iyo baza umutoza ntabwo bari kuvuga. Impamvu bataje ni iki? Ni amafaranga make Rayon Sports ifite, ni amafaranga Rayon Sports nyine ifite yo kwishyura abo bataka, kuko bose yarabatekerezaga bakavuga toke shampiyona yanyu nubwo wenda itari hejuru cyane, ariko umaye amafaranga naza ngakina. Shabani bakubye gatatu, gusa Rayon Sports yari gusyaho na Aperu ubwayo ntabwo amafaranga yo muri Libya yayishyura, ariyo tuzigira amafaranga menshi hano mu Rwanda. So mubarabusore. So rero aba bataka rero bose akimara kubabura, Rayon Sports yahise imugeragereza uburyo ngo irebe ko yakishima izana bataka, yaba umunyagabo Nathan Igandongo, yaba abataka nka Faringanye wo mu Senegal kuva Czech Republic ngira ngo mu cyiciro cya kabiri. So guys, abangaba rwose umutoza aravuze ati ntabwo bamacinga nibyo nkeneye. Turaza no kugaruka ku kintu umutoza yakomojeho abona nk'igisubizo, nubwo wenda
nubwo nubwo abataka badara ariko hari ibyo agarukaho, ari nabyo perezida wa Rayon Sports na kapiteni Muhire Kevin abamubwira. Ibyo byose tugiye kubimenya rero, we gumya tubane mu kiganiro. Reka mbanze nanababwira ati mwibuke gukora subscribe, share nyinshi, like and comment, twikomereze. Ubwo ngubwo rero abataka barabuze barabuze, aho ngaho bazanye nabo umutoza n'abashimi babiganiriyeho baraganira neza, basanga umwanzuro umwe mu myanzuro ikomeye yafashwe n'uyu nguyu. Umutoza bamubwiye ati amafaranga ni miliyoni 70 n'ebyiri twakuye muri Rio de Rio de Janeiro, niho tujya dukura ibiceri no mu mamatch amwe n'amwe kuko dufite abafana benshi. Rero abantu none abakinnye nka Majari watumurimo miliyoni 8, hari Muhire Kevin narasinya umwaka wa kabiri, yasinye umwaka umwe buri Muhire Kevin wa mutari munabizi mubimenye, yasinye umwaka umwe bamaye miliyoni 20 asinye umwe, arababwira ati nimubona izindi 20 zasinye undi mwaka ibibiri, sibyo? Akababwira ati dukeneye bano bakinnyi n'aba pro n'abakinnyi utazanaho ibintu byo kumanipira, abangaba bafite n'abafashe ku mafaranga menshi, aba ba Haruna bavuye mu makipe akomeye bafashe ku mafaranga, aba basore nabo bakeneye amafaranga ba sefu. Arabakamubwira ati aba basore dukeneye kujya tubaha prime ifatika kujya babashyiremo agakuraje. Ibyo byose bikava muri miliyoni zavuye muri Rayon de n'utundi dufaranga nyine Rayon Sports ikuramo batera nkunga, ndetse no mu match igiye gutangira nyine ikina, kuko murabizi bwo kuwafana bw'ibiri hejuru. Umwanzuro wafashwe rero dore nguyu, umutoza bamubwiye ati wowe tuzi sibyo umwataka ukine ino shampiyona ukoresha bano, dore proof bamuhaga. Bamubwiraga ati wakinnye mbere y'ukuza, umutoza wungirije yatoje match ebyiri za Gishuti barashe bitatu abo bataka nabo hari, barongera barasa bitatu abo bataka nabo hari, babanje kunganya na Gorilla kimwe niba mubyibuka, barongera banganya na barongera batsinda bitatu kuri kimwe Musanze, ngira ngo sinzi n'indi kipe batsinze bitatu nari kwibuka kuri kimwe nabo, sibyo? Niba ari Muhazi, niba ari Amagaju, sinzi iyo bakinnye pre-season nyine. So guys baramubwira ati rero n'ubundi ufite abakinnyi bapusa bagashota bagatsinda bagatsinda opponent, kandi no twarababonye no kuri azamu bagerageza gutera umupira pe, hasigaye wenda nk'abadama ni umukinnyi uba watsinda kandi ari gukina icumi, sibyo? Bari kumuha proof imwe rero, bari kumuha niyo proof bari kumuha, ahubwo bakamuha ubusiyo izigera nko muri ebyiri, bakamubwira ati tugiye gukomanga kuri Musa Izenu turebe ko agaruka, wenda kubera ko bano bataka barusha watsindisha umutwe n'amaguru agagerageza gukinisha amaguru, washobora kugira icyo ahindura muri game. Indi opusiyo bari kumuha n'ibyanga, bari kumubwira ati Musa Isenu n'ibyanga, wowe urakinisha bano bakinnyi bahari, ugerageze ubareme mu buryo bwo gutsinda, kuko n'aba pro bafite n'aba bameze neza hano barakwica rwose kuri ku mapasi yabo rwose, ikipe yakina igatsinda pe ya Rayon Sports. Bakamubwira ati rero bano bakinnyi wowe bagerageze, Mercato izagaruka mu kwa mbere, none Mercato nigaruka mu kwa mbere dufite match na APRFC muri iyi sezo, mbere yuko dukina muri iyi sezo nyine tugiye gutangira, twe tuzakodesha Stade Amahoro. Nitumara gukodesha Stade Amahoro, iriya stade 45,000 tugomba kubyuzuza twakinnye na APRFC, niho tugomba gukinira uwo mukino kuko ni mukuru. Amafaranga azavamo hariya Rayon Sports hariya muri Stade Amahoro yuzuye ikurasa nka miliyoni 170 gutyo, hariya iti zikurasa direct 45,000, sibyo? Nawe urabaza abafana ba Rayon Sports bakinnye na APR hariya, umufana aradepa gutyo akadepa kuzura no hejuru. Noneho bakavuga ati rero muri izo miliyoni byibuza tuzakura muri Stade Amahoro niho dushobora kugira ute, kuko zizaba ari nyinshi, noneho guhita tugura umwataka muri Mercato wo mu kwa mbere ukomeye, noneho iriya muri retour fazare ntacyo ugakinisha, ariko muri retour ukatuka mukuzanira umwataka akajya kubakinnyi kuri bano bakinnyi bawe basanzwe bakina nyine 10 ubundi kipe ugaturitse. N'uwo mwanzuro bamuhaye baramubwira ati na Isenu ntago birimo neza, barimo baravuga ati twebwe igishoboka ni ukukuzanira umwataka mu kwa mbere muri Mercato mu kwa mbere. Abareyo ibyo bintu mubiri kubyumva neza, murimo murabyumva murabyemera?
mujye muri comment mumbwire. So guys, reka mbashimire mwebwe mwakomeje kubana nanjye muri iki kiganiro. Mbibutse gukora subscribe, share nyinshi, like and comment. Naho ubundi hano ni kuri Rwanda TV, amakuru y'imikino yo na akagaruka, turabakunda cyane. Yes, yes, rwose ninja, urakoze ku makuru yawe duhaye. Izi update nizo abakunzi bacu bari kugenda batangamo comment nyine, bari kukunda cyane kuntu uri kuduha amakuru, natwe tugushimire cyane. Nkuko yarabibabwiye rero, nimwibuke gukora subscribe, mukore share nyinshi nyinshi cyane, share zo zibe zijye ziba nyinshi, like, comment nazo buriya zijye ziba nyinshi. Mwatubwira amakosa, mwatubwira neza nacyo amakosa mukatubwira tukayakosora, byose babishoboka. So reka rero mbabwire ngo duhure mu bindi biganiro, naho ubundi njyewe nakagaruka, ndabakunda cyane. Hano ni kuri Rwanda TV, mukomeze kugubwa neza kabisa.